Okay. Guys rero ndabashuhuje. Mukomere mukomere. DJ ariko wanabikurikiranye ntabwo umwana wicyane ewe. Okay. Abakobwa banyu ko bari guseka murishimye, mubahe amashimwe ngo barishimye mwongera andi muntu. Ndi hano ngaha rero kugira ngo babwire kuri iyi season turi gukina yitwa ubundi muri mwe ninde uzi izina rya Send Film? Ninde urizi? Kizose. Ninde urizi? Nta n'umwe urizi. DJ mwe mukuru mwe mukuru iki? Ngizi hafi hano. Mwe mikoro atubwire izina rya season turi gukina. Season turi gukina. Cya mikoro ku mana tukumva. Anahagaze kugira bigende neza. Akantu k'akanyabupfura kakira ubwoko bwacu. Nk'uko bitubajije, season turi gukina. Yego. Twizera ko ari neza tubishoboye. Ni neza tubishoboye. Nibyo ra. Aho wasaga ari umusetse kandi azi neza ko nawe ntabyo azi. Njye ndabizi. Urabizi? Manika ukuboko shama, manika ukuboko. Mwe mikoro. Ubizi? Ni inzira y'urukundo. Iki? Arabyishe. Nawe wabyishe. Mwe mikoro. Season turi gukina ni inzira y'amayobera. Aha inzira. Cyokoze abonye 50%. 50%. Mukomere. Njyewe. Muhe mikoro mwana tureke mikoro. Murakoze. Season turi gukina ni igihe cy'amayobera. Igihe cy'amayobera. Mwese muvuga ati bravo. Okay. Basi mwemere se uzanshaka. Nandi 500 kwemera mwana. Ceceka we. Noneho season turi gukina yitwa igihe cy'amayobera. Nk'uko mubizi rero hari gukorerwamo byinshi nubwo twayirangiza ariko tubikura nk'iminsi 2 kugira tuyirangize kandi tuzayisoza neza cyane. Ikintu ngomba kubashishikariza kugira umuhate n'umurava tugakora ibintu twizeye kandi tuzi ko bizakunda. Ebyo bizakunda aho ngaho nta kabuza. Bizakunda. Cyane bizakunda. Bizakunda. Cyane bizakunda. Namba mwako. Ndakeka rero nubwo hano ngaha ndabazi mwese mukira mu nzira mu gihe cy'amayobera ariko ntabwo navuga ati sibye uriya ngo Jackson nta nkuzi izindi nta ndizi ngo Jackson ngo Fereji hajya. Nayivani. Muhoza Nayivani. Ayivani Na Nunza na Kijara Kabende. Ayiweta. Nunza Serugendo. Serugendo. Noneho reka mbabwire noneho kugira courage kugira umurava mugakora ibintu mubyizeye neza ko iki gihe kizajya bikagira iki bigakunda. Kandi rero nosi reka mbabaza nta muntu ufite ikibazo yabaza kuri Neza TV Show kugira ngo turebe koko niba twazatera imbere. Ndabizi mwe cyane igihe muba mufite iki ibibazo singo mwifuza kubaza mubaze niko mubaze. Mubaze ye mubaze. Yego Jackson. Ngiye ikibazo nababaza. Ese bino bikorwa duhora dukora urabona nuza igihe cyashize twakigiye epi nyine nayo irasohoka n'iyi ngiyi irasohoka, ese nkamwe muba muyikontorera hafi ese mubona ibintu biri kugenda hari icyizere yuko wenda hari ibindi bintu tukaba twashyiramo cyangwa ahantu tutaba dukora neza ngo twongere, mbese utubwire bigeze hehe ubona ibi bintu biri kugenda cyangwa nanjye ni ngiye kubaza rwose. Sawa murakoze, ikibazo cyanjye ni. Okay. Urakoze cyane kuri icyo kibazo duhaye. Icyo kibazo rero ndakeka season twakinye ejo bundi kwa igihe cy'amayobera, igihe inzira y'urukundo. Igihe iyo season yego twayikinye kandi twayirangije neza. Episode ya mbere ifite views zigera muri 200. Urukuba n'izindi zikurikiraho ziganya gake gake, na comment zaho ngaho ati courage, courage, courage. Ukumva ahubwo ikintu nababwira, hari ibyagaragaye, udukosa twagaragaye muri iyo season dukeya, nubwo aba bari kubirata babona ko harimo amakosa, aho twebwe tubikora tubona harimo amakosa tutateguye. Nka kuriya kuntu umuntu aba ari gushutinga ukabona ari kuvuga gake, kuvuga gake rwose, ni ugakosa ugakosa ukavuga cyane wiranguruye kugira ngo bashobore kumva, kuko nta ubutaha tuzakoresha kamera, noneho dukoreshe ibikoresho birenze, kumva. Rwose kabisa. Amashyi kuri muyobozi ntabwo ari ayo ngayo, mwongera ayandi. Mwongera. Ese rugendo, noneho ibikorwa byo kuri muri iyo season rero, nkuko nari kuyabwira, byari bikomeza kugenda agatera imbere. Niyo mpamvu iyo season yatumye n'abandi batatuzi batumenya. Nk'ubu ngubu abayobozi batangiye kutumenya, urukundo rero ni ibintu Mwongera amashyi, mwongera amashyi. Ndacyafite ikibazo. Nta kihe kibazo rero kugira ngo tugufashe? Nyine njyewe ikibazo nakubajije, ndashaka kumenya ese nyine wenda nk'amasubscriber, wenda aho yari ari kuva twatangira gukina ziriya season, wenda zaba zaravuye hehe, zaravuye ahantu hangana iki, zikaba zigeze nyine aha? Nshaka kumenya ahantu zaba zigeze, niba wenda utubwira ati zari izi ngizi none zigeze hano ngaha, twumve mbese urwego rw'ibintu twakoze, uburyo uburemere bifite, nyine twongere natwe twongeremo ibindi bintu byinshi cyane kugira babashe kuba bavuga ati ewana kabisa, cyakoze abantu bana barakora sawa, murakoze. Ubaje neza cyane kandi icyo kibazo ndakigusubiza neza cyane. Okay, noneho rero uceceka wumve we. Igisubizo cyawe. Umva igisubizo cy'ikibazo wambaje, singo ikibazo wambaje cyerekeye ku masambu uri kuvuga, singo abari gukurikira. Kubona rero ubundi tugitangira iyi season twarangije sabu zari ku 150, singo ariko ubu ngubu tugeze kuri 240. Kumva rero ko bimaze gutera intambwe cyane. Mwongera Icyo amashyi, nashakaga. amashyi nawe wajyana. Nta kindi kibazo mufite? Nta kindi kibazo mufite? Ntacyo. Ntacyo. Ubwo mwifuza ko tugiye kuzikomeza season yacu, nta kindi gihari, ntacyo. Ubwo tunabwiye ko gukosora mugakosora. Yego. Bane yaje. Okay, ndabashimiye nawe rero. Muri ibi ngibi turimo, no muri season turimo, byose tugomba kubikesha Imana kandi tugashima ibyo tumaze kugeraho. Niba nta kindi gitekerezo mwatanga, niba nta kindi kibazo mufite, okay, nabyaye rero mujye musubiza. Igihe Inyunganizi mfite, nk'uko twabishyiramo umwete, mugashyiramo imbaraga, urumva twashyiramo imbaraga tugasaba kubona nimbo nawe ijambo yakunyuze nawe ngo yabyanze arasetsa rero. Okay.